Shuti bakunze b'umuryango TV turabasuhuje tubifuriza gukomeza kunogerwa n'ibiganiro byacu. Tugeze muri wa mwanya w'ikiganiro Big Five, aho ndi kumwe n'abagenzi banjye tujye gufatanya muri ikiganiro. Natinze reka mbanze mbahe ikaze mpereye ibumoso bwanjye. Mademoiselle Yvette, waramutse. Waramutse neza Elias. Waramutse ute? Ndashima Imana. Umeze neza cyane. Cyane. Iri zuba wowe ndabona nta kibazo ryakugizeho kuminwa. Izuba. Atwe rwose nabona ko iminwa yumye. Wowe warifatiye ingamba kabisa. Izuba ariko iyo umuntu yazindutse risanga yageze mu kazi ntiri mugereho. Ko nazindutse se rikaba arimo ninyataka kumva. Ubwo nyine turi kumva ahubwo amasaha wagereye ku kazi. Uraza kumpa umuti urimo ukoresha iminwa nangi bobere. Yego. Hirya yawe hari umuvandimwe Joseph Iradukunda, waramusute. Namutse neza Elias, nawe umeze neza. Nawe se izuba ryakugeze ingaruka ku minwa? Ya, ikibazo cyanjye ni nk'icyawe. Irabobereye nk'ibisanzwe. Ikibazo cyanjye ni nk'icyawe n'ubwo Yvette yanze kugisubiza. Urya izuba ry'abagabo ntago ryo rizimanganywa n'ako karabero uvuga. Akenshi rinaturuke piyo ngiyo muhogo ugasanga ryasese. Nyizere ko mwaramutse neza mwese. Ukuri rwanya, twaramutse neza nta kibazo. Namwe mudukurikiye mwese aho muri hirya no hino mukurikira Umuryango TV, cyane cyane abakunzi b'ikiganiro Big Five. Nizere ko namwe mwaramutse neza kandi mumerewe neza. Turaje rero ngo tubagezeho inkuru ziba zivugwa ariko zazindi zikakaye. Muri zo rero turaza kugaruka ku bikorwa byo kwiyamamaza bikomeje hirya no hino mu gihugu. Turaza gutunga itoroshi mu bikorwa byo kwiyamamaza. Bamwe mu bakandida baracyataka barira bati hari aho tugera rwose tukakirwa nk'abanyamahanga, tukakirwa nabi kandi mu muco nyarwanda kwakira ukugana ari umuco mwiza. Turaza kureba abantu bari kwakira nabi bamwe mu bakandida bari kubitumwa nande. Ituva ku bijyanye no kwiyamamaza, turaza kwambuka imbibi z'u Rwanda tujye hirya gato muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ingabo za SADC ejo zagize zitya zigaba igitero kuri Muvenitrua, ariko biravugwa ko ngo zakubitiwe rwose bikomeye. Bimwe bavuga ngo zahuye n'uruva gusenya. Turaza kureba ibyo ari byo. Hirya yaho gato muri ko hirya kure ya Kongo, turajya muri Kenya. Muri Kenya yashyize aremera Perezida ya Muto, aravuga ati amaboko ndayamanitse. Imbaraga z'uru rubyiruko ntabwo zisanzwe, reka nyamanike numve ibyo aba ba Gen Z bambwira. Harya inahani hajya haba ibyitwa ngo Gen Z Committee? Erega nyine ahubwo batumye dusobanukirwa n'ira Genesis kuko twari kumenya ko ari Generation Z. Ako se ntabwo mwari muzi. Turashaje ya Genesis Comedy nkagira ngo ni izina nyine nk'uko. Ibintu mwihaye kujya muzana ngo by'aba Genesis. Abo ba Genesis rero muri Kenya nyuma y'imyigaragambyo yari imaze iminsi hafi 34, Perezida William Ruto yashyize hasi amaboko aravuga ati uriya mushinga w'itegeko watumye mwigaragambya reka mbe nkuretse ntawo nzasinya. Nyuma y'imbaraga z'abakomeye ariko nako ndaza vuga. Ibyo ni bimwe mu byo tuje kureba tugiye kuganiraho muri ikiganiro. Turagaruka mu kanya nyuma yo gutumikira abadutumye. Mukomere cyane, muraho neza. Ni umuhungu wanyu Nsabi. Nabibutsaga ko rero Paul Kagame nk'umukandida ku mwanya wa perezida. Twese rero nk'abitsamuye ku gipfunsi. Tora ku nyenyeri eshatu kugira ngo witorere abadepite ba PL. I have a dream to be a future leader. Education and opportunities are the key. Yes, PL is my party, the party that supports my ambitions and goals. Ubushomeri narabutsinze. Jana na PL maze uteze imbere umuryango wawe. Utegereje iki? Jana na PL. Hello, muri PL ubuhanzi n'imyidagaduro mu ngeri zose bitaweho. Jana na PL. Une femme a une valeur inestimable. PL s'engage à promouvoir l'égalité et à soutenir les femmes. Oui, je suis avec PL. Jana na PL, urwego rw'ubuzima rukomeze kuzamuka. Numva nziga nkagera kuri PH. Jana na PL, ubuzima bufite ireme niyo ntego. Siporo yagutunga kandi neza cyane. Gendana na PL.
igerweho kuva PL yashingwa intego yayo yarigamije kubaka igihugu kandi muri iyi myaka 30 iyo ntego yayigezeho yego PL yatanze umusanzu haba mu nzego za politike n'iziterambere ukwishyira ukizana ubutabera iterambere rirambye niyo mahame ishyaka PL rigenderaho si ukugira amahame gusa ahubwo n'ibyagezweho ni byinshi ariko rero imirimo irakomeje kandi PL iriteguye Diana PL dutore Paul Kagame n'abadepite ba PL iterambere ribinjyana Diana na PL iterambere ribinjyana turabadepite ba PL kujya nyere eshatu Muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza tubafite Professor Langate dushe na tuwarete byose byiza cyane dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza Waduhamagara kandi kuri 078-82-50-46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye, kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano Energy itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga agasembuye tukabigezwaho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemire imbere yo kwanda Majye no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 07/8-71-74-22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi? Niyo Travel ni igisubizo cyawe. Tukorohereza kubona amashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona visa kandi turi ku kigero cya 98% cy'ababona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Niyo Travel kandi korohereza kubona akazi ku migabane ya Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi. Ku bindi bisobanuro wadusanga muri Centenary House muri etage ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri nimero 07/8-83-75-38. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet tsindira amamiliyoni akakanya. Niba uri mu mujyi wa Huye ntugire ikibazo cy'icumbi kuko Happiness Star Hotel yaragikemuye. Bagufitiye amacumbi arimo ibyumba byose kungana wifuza, sauna, massage utasanga kandi muri uyu mujyi, bar na restaurant bigezweho, icyumba cy'inama n'ibindi. Akarusho nuko niba uri mu itsinda rinini bitagusaba kurara hirya no hino kuko Happiness Star Hotel ihagije ku macumbi. Happiness Star Hotel iherereye mu mujyi wa Huye ahazwi nko kwitaba, ukatira imbere ya mize cyangwa ukamanukira kurenge no bawahageze. Hamagara kuri nimero 07/8-07-8-89-99 cyangwa 07/8-51-60-44. Ubabwire kuvuye ku muryango TV baguhe na discount. Bantu mufite chantier nini ntoya himirimo y'ubwubatsi rimbanyije, Secos Limited bafite ibikoresho by'ubwubatsi byihariye kandi ku biciro byiza bibafasha gukomeza imirimo mwiturije. Muri ibi bikoresho harimo ibikwa by'ibyuma steel scaffolding cyangwa chafodage metallic bibafasha kurangiza inyubako, bikihutisha akazi kuko bituma bakubakira bakora vuba kandi bikanabarinda impanuka udakoresheje ibiti cyangwa ngo uhendwe kandi rimwe na rimwe wangiza ibidukikije. Etanso mu Gifaransa, props mu Cyongereza cyangwa amastasiyo mu rurimi rwa Gifundi zikoreshwa mu gutega dare neza ndetse n'imirimo igakomeza bisanzwe mu gihe dare itaruma, aho kuyitegesha ibiti n'imbaho biguhenda ndetse bikangiza ibidukikije.
Turayi Rosange cyangwa dutimba zigufasha gufunga neza aho wagiye unyuze insinga na matiyo ngo hataziyasa, zikoreshwa cyane kandi mu kuzimenaho dara ahantu horoheje, kuzikoresha inkuta nto na plafo munsi ya za dara aho gypsum cyangwa ubundi buryo bwo budashoboka cyangwa bugoye nko hanze no mu bwogero cyangwa ahandi hantu hose ubona hagira amazi. Turayi depure galvanized chain link fence cyangwa inzitiro zikoreshwa ku bafite amatungo, inzuri cyangwa inkoko. Zikoreshwa kandi ku bashaka kubaka urugo nk'igipangu rw'igihe gito cyangwa uruzitiro rw'umurimbo ruteyeho indabo. Temend sound insulation wool, ubwoya burinda ubushyuhe n'amajwi. Izi yo zisakaranye n'amabati ubutandukanye n'urusaku rw'imvura cyangwa se ubushyuhe bwayo ku zuba. Kuzishyira muri partition za office bituma nta majwi ava muri imwe ajya mu yindi. Burinda kandi imbeba zigenda muri plafo kuko buriya bwoya burababana. Hose pipes, imipira y'amazi yo kuhiza, accessories za presio zirimo amakudi, amate byose bya PVC by'ubwoko bwiza cyane. Babafitiye kandi ibikoresho bya waterproofing birinda imidite ku nkuta, kuri dare, muri piscine n'ahandi, n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi utasanga ahandi, ikindi ku bashaka kurangura baranakuranguza. Sekose wayisanga ku muhanda wa itexirwa ku nyubako ziteganye neza n'umuhanda ukatujya ku gisozi. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 0788 62 15 58. Abakiriya bavuye ku muryango bagabanyirizwa ibiciro byihariye. Ikaze nanone mu kiganiro Big Five ku muryango TV y'ingendi. Elias Nizeyimana ndi kumwe n'abagenzi banjye Vete Musabye Maria ndetse na Joseph Iradukunda. Reka dutangire rero tubagezaho zimwe mu nkuru twabateguriye. Tugaruke ku matora, ibikorwa byo kwiyamamaza birakomeje hirya no hino mu gihugu. Yego. N'uyu munsi abakandida barakomeza ibikorwa byo kwiyamamaza. Nahoze mbona umukandida w'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda ari bujye mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo, nyuma yo kuva mu Burasirazuba yarahamaze igihe. Uyu munsi umukandida watanzwe n'umuryango wa RPF Inkotanyi arajya mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo. Ku munsi w'ejo ho umuryango wa RPF Inkotanyi ntabwo uretse kwamamaza abadepite, ntabwo wigeze wamamaza umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Yari yaruhutse. Gahunda ntaramenya neza ni umukandida Philippe Mpayimana n'andi mashyaka akomeje kwamamaza abadepite bayo, ariko gahunda nkuru zihari uyu munsi ni izo ngizo. Yego, ubwo twari tuvuze muri rusange izo gahunda z'abakandida uyu munsi ziteganyijwe, ariko reka tugaruke ku ngingo ya mukuru, ibiri kuranga ibikorwa byo kwiyamamaza. Ishyaka Green Party Joseph na Yvette mwabonye ko riherutse kuvuga riti nejo kwanza, baravuze bati ubwo twari mu karere ka Ngoma ntabwo twakiriwe neza, twakiriwe nk'abanyamahanga, ntitwahabwa ikaze nk'abandi banyapolitike baje kwiyamamaza, turabura buzwa. Amahirwe dufite nuko Joseph Iradukunda yabikurikiranye. Yego. Natubwire Green Party yabura bujwe nande, byagenze bite, byaje kurangira bite, se byarangije yiyamamaje, byarangiye itiyamamaje, yari yamamaje ariko iryinyo riri kurindi, byagenze bite? Urakoze Elias na Yvette ndetse n'abadukurikiye. Ubundi mbere bavugaga ibya Green Party of Rwanda, Democratic Party of Rwanda, nkagira ngo ni bya bindi bavuga ngo ni iby'umwana muriza. Ariko kuri iyi nshuro byongeye kwisubiramo, mbona ko icyitwaga umwana muriza ahubwo gishobora kuba ari no kuri, kandi abantu baba bakwiye kugira icyo bagikoraho kugira ngo u Rwanda nyine rube rwa Rwanda, kandi n'amatora uko twayavugaga ajye aba ari amatora yo mu mucyo. Hari udukosa tumwe na tumwe abantu bagenda bakora, navuga ko ari ku giti cyabo, ariko tuza tukanduza isura y'igihugu muri rusange. Mpereye imbere gakeya, Green Party mu matora yabanje muri 2017, urabizi ko nayo yari iri mu biyamamaza umukandida wayo wa Green Party Dr. Frank Habineza n'ubundi yari arimo kwiyamamaza. Icyo gihe ubundi bw'ishyaka ryatangira gukoraga ibikorwa byabo mu karere ka Kayonza, mbere niho habaje kuba ikibazo, aho bafataga hoteli ugasanga hoteli barayibimye ku munota wa nyuma ndetse bakitabaza n'inzego.
mu biganiro bitandukanye ndetse na meeting bagendaga bakora nka Green Party bagendaga basobanura ko ibyo bintu byakemutse ubu ngubu noneho basigaye bumvwa uturere dusigaye dushyira mu gaciro tukumva ko ishyaka ryemewe mu gihugu riba ryemewe no ku bindi bikorwa remezo bitandukanye ndetse rifite n'uburenganzira bwo gukora nk'ibyo andi mashyaka akora mu gihugu mu gihe babikora mu mutuzo kandi mu mucyo. Ibyo ngibyo na Dr. Frank nk'umukandida wa Green Party yagiye abihamya ukumva ko ari ikintu cyiza. Natunguwe rero no kubona no muri kuri iyi nshuro ubwo turi kwitegura amatora y'umukuru w'igihugu ku itariki ya 15 na 14 ndetse n'ay'abadepite yahujwe ishyaka Green Party naryo ryagize amahirwe yo guhagararirwa ku mwanya wa Perezida wa Repubulika naryo rwirumvi ndetse no mu badepite naryo riri kwiyamamaza nk'uko andi mashyaka ari kubikora nayo yiyamamaza mu bice mu byiciro bitandukanye haba ku mwanya w'umukuru w'igihugu ndetse no ku mwanya w'abadepite. Green Party of Rwanda rero byayigendekeye bite umukandida wayo ku mwanya wa Perezida wa Repubulika bwana Dr. Frank Habineza yatangaje ko ku itariki 18 batanze bakimara gutanga gahunda y'abadepite yo kwiyamamaza abadepite bahise batanga gahunda yaho baziyamamariza abayihaneke mu kwihaneke nyuma bahise bamenyesha ku itariki ikurikiyeho ya 19 aho baziyamamariza hose ndetse bimenyeshwa uturere ku gihe baravuga bati iyi tariki kuri iyi saha tuziyamamaza mu karere kanyu kandi itegeko ryo kwiyamamaza rya neke rivuga ko nta mashyaka biragomba kwiyamamariza mu murenge umwe kugira ngo hatagira iribangamiririye mu karere kamwe birashoboka ariko mu karere kamwe birashoboka ariko mu murenge umwe ntago bishoboka bivuze ko niba habayeho ibikorwa bibiri by'amashyaka biratandukanye rimwe rishobora kubangamirwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi birashoboka. Icyo Dr. Frank Habineza rero yavuze ko yizera neza ko bari bamenyesheje akarere ka Ngoma ko baziyamamariza muri aka karere ndetse ku gihe baranasubizwa bemererwa ko baziyamamaza nta kibazo ku isaha ya saa yine ariko ngo yaje gutungurwa n'uko bageze kuri terre basanze hari ibindi bikorwa byateguwe by'irindi shyaka byo kwiyamamaza. Icyo gihe byaramubabaje ndetse anitabaza n'inzego zibishinzwe anahamagara muri NEC ngo NEC niyo yaje kumufasha ihamagara mu karere ka Ngoma maze bababwira ko ngo hari abantu babiri ngo bateguye kuri iyo tariki yo kwiyamamaza ubwo ni kuwa mbere kubera ko nibwo Green Party yamamarije mu karere ka Ngoma. Mu kubivuga rero NEC irabumvikanisha ibabwira ko ibyo bikorwa bari bashyize saa yine bari bubyimure bakabishyira ku isaha ya saa munani. Ni ukuvuga ngo iryo shyaka rindi ryagombaga kwiyamamaza ku isaha ya saa tanu mu gihe Frank Habineza na Green Party bo bari kwiyamamaza ku isaha ya saa yine. Ni ukuvuga ngo hari mekare y'isaha imwe gusa. Ku ruhande rwa Green Party bakabona ko ari akarengane ndetse no gutuma babangamirwa nk'ishyaka kuko ibikorwa byabo ngo ntabwo byagenze neza nk'uko babyifuzaga. Mu gihe bari gutegura ibikorwa byo kwiyamamaza bagiye kumva za ndangururamajwi sinzi ukuntu yari yasajya zita za zindi z'abantu bagenda megafone bahamagara abaturage mujye muri iki gikorwa ugahita byumva ko bari guhamagara abaturage ngo za saa tanu zigiye kugera mugende ahangaha mujye kwiyamamaza kandi we azi ko ari wari ufite uwo murenge wose wo kuba yiyamamaza barimo guhamagarira irindi shyaka ritari Green Party. Dr. Frank Habineza rero ubwo yahise yirwanaho gutyo ubwo NEC nayo irahamagara mu karere ka Ngoma birangira bumvikanye ko irindi shyaka riri bujye kwiyamamaza ku isaha ya saa munani ibikorwa bya Frank Habineza birangiye kubera ko yari yahawe ku isaha ya saa yine kugera ku isaha ya saa sita z'amanywa. Dr. Frank Habineza rero avuga ko ibyo ngibyo byamubangamiye cyane kuko umubare yari yiteze w'abaza kumva imigabo n'imigambi ye ntabwo wabaye ukigera ku mubare yari yifuzaga kubera ko urumva ibihari ibikorwa bibiri kandi ushobora gusanga n'iryo shyaka yenda hari izindi mbaraga rifite nk'uko yagiye abyitangariza bituma ibikorwa bye bibangamirwa akabona rero ikintu kitabaye cyiza cyane kuko yabangamiwe muri ubwo buryo. Ariko mu bisa n'ibitunguranye nubwo avuga ko byagenze gutyo twaje kubona indi verisiyo ya meya w'akarere ka Ngoma yitwa Niyongira Natali wahakanye ko ibyo bavuze ngo atari ibyo ngo ibyo Dr. Frank yavuze atari ibyo we ashimangira ko ngo ku itariki yari yahawe iri atariki yo ku wa mbere bari bahaye Green Party kwiziyamamaza ngo n'iryo shyaka naryo bari bafashe umunsi umwe ngo cyakora bemeranwa ku masaha atandukanye ngo kandi n'ubundi ngo ari Dr. Frank Habineza yari yabimenyeshejwe ndetse n'iryo shyaka ryabimenyeshwa kandi ngo aranabyemera ngo rero ngo ntiyibaze impamvu
ngo byaje kugira gute ngo byaje guhinduka ngo kunshura ya nyuma yaje kumwihakana ariko ibindi bigatuma twibaza dushobora kuzabona nyuma meya asaba imbabazi nkuko ibya Kayonza ubushize byagenze nawe yarabihakanye nkuko nguko ariko nyuma aza gusaba imbabazi ejo mu kiganiro twaze tuvuga duti ese amatora akoze mu mucyo akozwe mu mucyo yakaba yagenda gute hari uburenganzira bwo kwiyamamaza mu mutuzo nta ubangamiwe nta gikubwo na kimwe kibangamiwe ibyo ngibyo kandi niko byakagombye kuba bigenda ariko nanone twongera tugaruka ku bantu bigira abakatolika cyane kurenza papa ari nabo dushobora no kwitsaho iryase twaze tubivuga tukavuga duti nibyo koko ushobora kuba ukunda ishyaka runaka ukunda igihugu mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko nanone gukunda igihugu ntago bikuraho kumenya amategeko nyirizi n'icyo gihugu kigenderaho kugira ngo uyubahe kandi utume yubahwa no ku ruhando mpuzamahanga birababaje kuba hateguwe roadmap yiburyo amatora no kwiyamamaza bizagenda bigatangazwa n'urwego rufitiye uburenganzira nka NEC ibyo bigashyirwaho umukono na Madam Oda Gasinzirwa uyihagarariye kandi bikamenyeshwa inzego zose ariko ku munota wa nyuma ukaza gusanga ari umuntu wafashe icyemezo gitandukanye nibwiriza rusange igihugu kigomba kugenderaho cyangwa se komisiyo y'amatora y'umurongo yatanze abo ngabo rero bakabikora bagendeye ku marangamutima yabo runaka bavuga bati njyewe kubera ko numva nshyigikiye uyu nguyu nshatse nabangamira uyu nguyu kugira ngo uwo nshyigikiye agire gute abashe kubustinga kandi uwo nguyu nshyigikiye nawe yahawe umwanya we ukwiye ugasanga ni ibintu bisa n'ibihishe kandi bidashaka kugaragara ari n'icyemezo cyafashwe n'umuntu ku giti cye nyamara kiranduza isura y'igihugu akenshi ushobora kubikora kuri Dr. Frank Habineza wowe ukabikora nyine wumva ko wagirira irashyaka neza ariko se koko niko kugije neza iryo shyaka rindi wavuze ngo rikaribe ku mwanya umwe n'uwa ruhari biri official bizwi ukabuzi ko iryo shyaka ryari rya bari bahuriranye n'iri ibivugwa bivugwa ko RPF inkotanyi ariyo ku ruhande yagombaga kwamamaza abakandida ku mwanya w'abadepite urabizi ko n'abakandida ku mwanya w'abadepite nabo bari kwamamaza ku ruhande yego Frank Habineza akabona nko kumubangamira kandi buryo tuzi ko kwiryo shaka uwo muryango bubitse wa RPF inkotanyi ndaza kubihuza n'ibindi Green Party yavuze turebe niba hari abihurira ariko reka nyemera ngaruka gato kwa Yvette Joseph urumva uduhaye scenario uko byari bimeze ariko nyuma nyine urumva ko baje kwiyamamaza nubwo babanje ko habanjemo kuzamo icyo burana byo rega byica campaign y'umuntu nayo yego nuba ngo ushobora gukuramo ibintu byinshi hari ushobora kubikora atabizi atashaka kugonganisha hari ushobora kubagonganisha ariko byose byanze bikunze bigakora muri modu wa mukandida wari ufite gahunda iyo saha vote ibyo bintu nubu turakibaza ngo ninde Joseph aravuga bati mubavuza avuze n'umuyobozi wa karere mu byo yavuze ni nabyo huko n'ubundi zitukwamo nkuru ariko ibi bikorwa ntibiri muri ngoma gusa urabisanga n'ahandi kujya kumva ku mukandida ngo ikibuga yarariho akivanyweho agiye ku kindi isaha yarariho uko kuntu ariko ukabona harimo utuntu tw'amacenga utamenya n'amabwiriza ari guturuka kwande wowe nk'iyo byanarije ubibona ute Elias nkuko Joseph yarabivuze hariho abantu bashaka kwigira abakatolike cyane wa mugani kurusha papa ibyo byose urabona ko reka tuvuge ibintu uko biri urabona ishyaka RPF inkotanyi niryo iri ku muryango ariko bati umuryango agiye mu byibo umuryango RPF inkotanyi niwo uri ku butegetsi ni umuryango uyoboye cyangwa tubivuge nko mu mashyaka n'ishyaka ryo gukiraho ngaho ndagira ngo Elias dufashe kumva neza ubundi mu mategeko bavuga umuryango uri ku butegetsi cyangwa bavuga ishyaka riri ku butegetsi mu mategeko ni ishyaka riri ku butegetsi ariko tuzi kwa ngo rero ayo mategeko ariko muvuga ntayo nagiraga mu Rwanda birazwi mu mategeko ko ari umuryango wa RPF nta shyaka rya RPF aratanyiri hari bivuze ngo nuwavuga ko ari umuryango uri gutegeka umuryango n'udashaka gushyiraho umuryango uje uvuga RPF inkotanyi ariko uwo muryango ibindi byo kuvuga icyaka kuvuga ngo nimvuga ngo ni umuryango ari kuri muri forum y'amashyaka ndamutse mvuze ngo umuryango wa RPF inkotanyi uri ku butegetsi ubwo ntakosa naba nkuze iri jambo n'ubutegetsi naryo mu Rwanda ntiturikunda uri ku buyobozi igihugu yego bitwa tubabarire twaje tukomeje urumva abantu benshi bisanga muri uwo muryango nyine kuko turi abanyarwanda bisanga mu muryango
noneho bagashaka ariko na aho naho nabatari muri uwo muryango simvuze ko atari abanyarwanda baravuze ngo twisanga muri uwo muryango kuko turi abanyarwanda umuryango w'abanyarwanda nyine none abari ahandi se uwo muryango bavuga ngo uwo muryango urimo benshi cyane ni ufite abayoboke benshi yego ni ufite abayoboke benshi noneho ugasanga kenshi na kenshi nabo bayobozi nibo bahagarariye uwo muryango mu turere bayobora cyangwa mu ntara bayobora bagashaka rero kwigira nkaho bakunza uwo muryango kurusha abandi bantu kandi turi kubyumva neza niba ari umuryango ubwo abanyarwanda twese turimo noneho hakaba namashyaka agiye ari ku ruhande none se niba ari umuryango w'abanyarwanda ni gute ubwo se bose bawurimo bose ubwuri muri Green Party si umunyarwanda ni umunyarwanda nyine ari muri muryango wa FPR inkotanyi mwishyaka Green Party ubwo uti benshi ariko nukomeza gushimangira ko ari umuryango uraza gusanga ari umuryango wa twese uyu ni umuryango uvuze buriya icyo tuba dushaka iyo tuvuze umuryango tuba dushaka kuvuga umuryango nyarwanda ni ubaho ntabwo habaho ishyaka nyarwanda ishyaka ry'abanyarwanda ntabwo twese tuwuremo ni wowe urimo niba ari aho ngaho niba utemera ko niba dushobora kuvuga ntabwo nemera ko abantu bose bawuri niba rero batawurimo niba batawurimo uremera ryitwa ishyaka dufite amashyaka 11 yego urashaka kumbwira ko abari muri ayo mashyaka bose n'ubundi baba bari no mu muryango wa RPF inkotanyi niko byagakwiye kugenda kuko ari abanyarwanda si umuryango w'abanyarwanda se oya ni umuryango w'iki abawushinze bawita umuryango w'abanyarwanda ariko ntabwo ari umuryango w'abanyarwanda bose ni ishyaka ni umuryango wa bamwe mu banyarwanda okay bashobora kuba benshi bari raporo y'andi mashyaka reka nkorohereza ariko ntabwo bivuze ko automatically reka nkorohereza uri muri indi shyaka nawe agaruka akajya muri wa muryango hari icyo gihe ubwo existence reka nkorohereze eriya reka nkorohereze yaba kimaze kuko yo namashyaka ikindi kikaba umuryango ive reka nkorohereze nukuvuga ngo mu Rwanda dufite mwagiye mu yindi ngingo nayo turayigaruka ariko akambabashakira umunsi akambabari ukumva dufite ishyaka RPF inkotanyi dushobora guha akabyiniriro k'umuryango bitewe n'uburyo abawukunda iryo shyaka ryo ntaribaho iryo ni iki shyaka cyo gikureho abayobozi baryo icyo kintu baragisobanuye nta shyaka rya RPF inkotanyi ribaho habaho umuryango RPF inkotanyi iyo ni indi ngingo tuzaganiraho tunafite abayobozi muri uwo muryango babitubwire neza inyito ishingiye ku naho twebwe tubigiyemo wasanga tugiye mu ntambwe 18 bitari ngombwa ariko twigumire mu ngingo yacu biremye icyaha tunawite uko bawita nk'abawushyize hamwe sinzi n'impamvu biri kubavuna kuwita uko bawita ni umuryango banyirayo bafite uko bawuha ubwo ntidushaka kumenya ibisobanuro yenda n'abadukurikiye baradufasha icyari kidugoye ni uko Yvette yakomezaga kuvuga ngo abanyarwanda bose nawe ukamukosora birenze rimwe kabiri atabyumva ubundi ikintu cya bose hari principe Yvette akwiye no kuba yita principe ya bose ntibaho bamwe mu banyamuryango bamwe mu bakobwa bisiga ruja revu abakobwa bose ntibisiga ruja revu cyumvikanye rwose wari ugikomeza utwereka ukuntu bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze baba bari no mu muryango wa RPF inkotanyi yego ibyo bakabigenderaho bashobora kubangamira andi mashyaka yego ibyo ubihuza ute mu gihe RPF inkotanyi iyo amatora kampanye zigiye gutangira yasohoye itangazo riri clear ryari ririmo ibintu bibiri akazi kagomba gukomeza nk'uko bisanzwe abantu ntibazabure serivisi ariko kandi banashimangira ko ibikorwa byo kwiyamamaza bitakwiye kugira uwo bibangamira n'uwo bihutaza yewe n'umukandida wa RPF inkotanyi yatanze His Excellency Paul Kagame yaravuze ngo n'abandi turi kumwe muri uru rugamba rwo kwiyamamaza mubafate nk'abandi nkatwe twese ntihazagire uwo mubangamira urabihuza ute ko abantu bari kongera bagahindukira bakabangamira birahura bite ibyo ndimo kuvuga rero hari abantu bashaka kwigaragaza neza kandi ahubwo muri uko kwigaragaza neza ugasanga barimo baratobera igihugu baratobera na wa muryango kuko niba chairman ku rwego rw'igihugu wa RPF inkotanyi ari we wivugiye ngo muhe n'urubuga ayandi mashyaka cyangwa n'abandi bakandida bari kwiyamamaza nabo bakorera igihugu nyine berekane ubushobozi bafite mu gukorera igihugu akabitangaza gutyo hanyuma ba bandi bari hasi mbari ko mvuga bari hasi ye kuko niwe uyoboye uwo muryango
bo bagakora ibitandukanye nibyo yabasabye barashaka kwigira beza baratekereza hari yuko ni baramuka babikoze bazashimwa ariko ahubwo bizarangira bagawe nabonye kuri Twitter abantu benshi barimo no gusabira uyu meya kwirukanwa benshi bavuga yuko barenganya ariko meya muryamye hararenganya buramba meya nta nubwo ari muri uwo muryango uvuga for your information meya bamishyaka rya PSD babivuze ko zitukwa mu nkuru wa mugani wawe ashobora kuba yabibaje buri akenshi mu nzego zibanze byo zitukwamo nkuru hari n'abakuvangira nyine kugira ngo bikugireho ingaruka ariko amakuru mfite nize ijana ku ijana meya w'akarere ka Ngoma ntabwo ari umurwanashyaka ntabwo ari umunyamuryango wa RPF inkotanye no umunyamuryango wa PSD yego ariko urumva nyine kuberako bavuze yuko byabereye ubwo nashimangiraga ko Iveto yagaragazaga ko bamwe mu bari gukora ibyo arabo mu muryango wa RPF inkotanye ubwo nari nacyatse kumugaragariza ko meya atari uwo muri uwo muryango urumva n'ubundi niba meya atari uwo zitukwamo nkuru bashobora kuba baragiye mu murenge wo muri ako karere ka Ngoma bikaba byaranakozwe wenda n'umunyamabanga w'umurenge w'umurenge ariko nyine birabazwa gukorwa na bemeza gahunda ya kwiyamamaza gusa umuntu yabirebera henshi ushobora no kujya gukompara gahunda ya komisiyo y'amatora yari ifite iteyite ukareba gahunda ya Green Party kuko urabizi ko komisiyo y'amatora isaba abakandida bose n'amashyaka kuyiha gahunda nibo bayivalida bamaze kureba ko nta hantu bigiye bihuriye ntawahuriye n'undi mu murenge ntawuhuje amasa mushobora guhurira mu murenge ndakeka ariko wenda ntimuza amasa umwe akaba yakora ari mu gitondo ndakayikora nyuma ya saa sita kandi ariko noneho hari aho byari byabaye nko guhura saa yine saa tanu ikindi impamvu meya ashobora kurengana ni ukuvuga ngo niba NEC itanze amabwiriza agomba kugenderwaho nk'uko mwabivugaga umuryango FPR Inkotanyi ntago twakirengagiza ko ufite abayoboke benshi ariko bose ntago bafite amakuru angana mu buryo bwo kubitwara buriya meya arya bari hejuru nayo mabwiriza yazi n'ibintu biri ku murongo ariko ntago ari wowe wohereza wa muntu ufite megafone ngo ugende ujye guhamagara abantu buriya rero ushobora gusanga nk'umuyobozi w'akagari cyangwa se uwisibo abikoze gutyo bwisukoma byenda bitari buze no guhura kw'amasaha ariko akaba yakubwira ngo genda uhamagara abantu baze kwitabira inama nk'uko bitabwira inteko y'abaturage ubona bakagenda akabikora gutyo buhumyi ikiba gihari rero ni iki biba bisaba ko za nzego uko zikurikirana amakuru ave hejuru anasangizwe abo hasi ku gihe kandi bise n'ibwiriza rifashe nta kubifata minene bubati ngo nimba nabyumvise nka meya aba nashyizeho uyu munsi ko uyu azaba ari hano n'uyu azaba ari hano ngo wicare wumve ko byarangiye kuko hari abazaza kukuvangira nk'uko bivuga none se nkurikije uko bivuga ubwo iki turagifata icyabaye turagifata nkaho ari amakuru make yababikoze gutyo cyangwa se babikoreye ubwende ntabwo ari amakuru make njye ku bwanjye nimba ari njye ubajije ku bwanjye nabifata na Yvette agira icyo abivuga ku bwanjye nabifata nk'amakuru makeya ariko nanone bikanagendera no ku mateka aba yarabanje amateka aba yarabanje y'aya mashyaka n'uburyo igihugu cyubatse mu by'ukuri amateka u Rwanda rwanyuzemo atuma buri wese agira amakenga kuri buri kimwe cyose gishobora gukorwa mu murongo watumye agira amakenga yo kudatorera ishyaka rya opozisiyo byonyine kuba yumva ko ngo ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi Party of Rwanda ritavuga rumwe n'ubutegetsi agahita yumva ko icyo kiri kutavuga rumwe byonyine akagendera ku ijambo rimwe ntabazi kutavuga rumwe ni gute ubundi babemereye gute abasi bashaka kuza kwica ibyo twagezeho se uyu ntaje kubyangiza akabifata gutyo mu mutwe kubera ko nta makuru ahagije none ari impereye ariko abayobozi boheje aratari ko batabyumva bo babyumva neza ariko wa wundi ari nawe w'implementing aburyo mwageze kuri tere abashyira mu bikorwa ni babandi n'ubundi bo hasi nshobora gusanga rwose ikibuga giteguye ariko ntibigutungure abaturage nk'abangaho ugasabona bazanye umupira bagaterateriramo mukabirukana ariko icyo gikorwa kiba cyabaye kubera ko nta makuru afite ni igikorwa kigambiriye cyangwa urabona ari agakosa gato ko kutahuza amakuru kabaye nabyita ko ari nk'igikorwa kigambiriye impamvu mvuga ibi ni uko twabonye yuko hari ibikorwa biri imbere y'amatora hakaba mu matora hakaba na nyuma y'amatora muri ibyo bikorwa biba mbere y'amatora harimo NEC iramanuka ikajya kwigisha
ibyiciro bitandukanye yigisha bariya bakorera bushake mu matora yigisha abakozi bazayifasha yigisha abanyamakuru iramanuka ikajya no kwigisha izo nzego z'ubuyobozi tuvuge wenda yuko neke yahuye nabo ku rwego rw'akarere none se niba yarafashije abo ku rwego rw'akarere kubumvisha uko amatora agomba kumira nuko agomba kuzagenda ubwo nuko uvuga ngo abo bahejuru Joseph nkuko yarabivuze ngo babashobora kuba babyumva nabo bafite inshingano zo kumanuka bakajya kubwira babandi bo hasi ahubwo hakaza ikibazo cy'imyumvire y'umuntu ku giti cye nk'icyo ngicyo yaravuze cyuko wa mugana umuntu ashobora gutekereza ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi we akabifata personal ku giti cye akumva ari kwiye no kwakirwa nabi yego kubera ko ari ritavuga rumwe n'ubutegetsi kadusoze kuri iyi ngingo mu minsi yashize ishyaka Green Party kimwe mu byo byavugaga rishaka ko kizanahinduka nirigera ku buyobozi nuko abayobozi mu nzego z'ibanze dukunda kumva ngo umuyobozi w'akarere runaka akaba na chairman wa RPF inkotanyi mu karere umuyobozi wa gutyo gutyo bakavuga bati ibyo bintu twebwe turashaka ko bivaho icyo kintu nacyo urumva hari icyo cyazakemura mu matora ataha kuko aravuga ati abayobozi twebwe tubatora nk'abaturage tubahaye intebe nk'abayobozi ariko kuki bagera hari abakiyitirira cyangwa se tukababona no mu ishusho y'ishyaka rindi ibyo bintu kuba ishyaka ryatsinda amatora n'abayobozi benshi biganjemo bakabara abo muri iryo shyaka cyangwa umuryango ubona hari icyo bitwaye ibiragitwaye cyane urakoze cyane naho ku muryango twaje tugaruka ku biganiro nk'ibyo ngibyo ari naho navuga hakiri injari ku muryango wa RPF Inkotanyi niba koko gutsinda amatora ni kimwe ariko no kumenya noneho kwikura kwiyambura umwambaro ijana ku ijana w'ishyaka ugahita ujya muri politiki igenga igihugu nacyo ni ikindi hari ibwiriza rihari ko uwabaye meya uvuye mu ishyaka RPF Inkotanyi mu muryango wa RPF Inkotanyi wakoze ahita anaba chairman w'iryo shyaka kandi tukabona ko umuryango wa RPF Inkotanyi uri populaire ntabwo ibyo twabitindaho niko bimeze ni ukuvuga ngo hariya abari meya ashinzwe inyungu za rusange ariko ashinzwe n'inyungu z'ishyaka niba rero umuntu ahawe inshingano ebyiri ubwabyo kuzibalansinga nawe nk'umuntu bishobora kumugora abizamugora kumenya ibyo ibigenewe ishyaka ndetse n'ibigenewe abaturage muri rusange kuba rero bikimeze gutyo ni imbogamizi ikomeye ari naho hagenda hava ayo makosa yose nubwo narigiye kugaruka kuri urwo rugero uhita umbwira ko madamu Anatari Niyongira atari mu muryango wa RPF information akarere ka Ngoma gasa nkaho kapatanywe na PST no yasimbuye ari PST urumva harimo dukeya ndumva ari uturere duke cyane dufite iyo system ariko uturere twinshi usanga bashobora kuba ba visi rero ashobora nanone kubamo hariyaurabibona n'imbogamizi ikomeye kuko ashobora kubamo hariya noneho muri nyobozi visi ba visi meya bombi bari mu ishyaka RPF ibyo ngibyo rero bishobora no gutuma imbaraga ze zitaza kwakitinga ijana ku ijana kubera ko babandi bamwungirije bo hari iyindi myumvire bafite yayindi twavugaga ni ikosa rikomeye rero kuba meya otomatikali ahita aba chairman w'ishyaka mu karere ayoboye biraafekta cyane izindi activities zishobora kuba z'amashyaka ari naho abantu benshi bakunda gukweshoninga bavuga bati ese ishyaka rindi ritavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se ritari FPR Inkotanyi riba rifite ubuhe bw'inyagamburiro bwuzuye ku buryo abantu bakizera ko ibikorwa byose irindi shyaka ryakora nabyo bishobora gukorwa mu murongo mwiza nk'uko irindi naryo risanzwe ribikora ndetse no kunganirana bikagira ampureri ingana kugira ngo igihugu gikomeze gitere imbere nk'uko tukifuza hari icyo wabivugaho nawe cyangwa ngirango ndemeranya na Joseph yego urakoze cyane reka dusohoke ku nkuru zijyanye n'amatora nk'uko nabibabwiye ibikorwa byo kwiyamamaza biracyakomeje umukandida wa RPF Inkotanyi nyakubahwa Paul Kagame ari mu karere ka Nyanza ubu ngubu niho arimo yakomereje ibikorwa byo kwiyamamaza mu gihe umukandida wa Democratic Green Party of Rwanda tunatinzeho Honorable Dr. Frank Habineza ari mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo
haraza gusoro ubwo n'izindi nkuru zijyanye n'amatoro ko ari magenda tuzakomeza kugenda tubigarukaho mu kuru yacu yanda tujyenda kurikira reka twambuke imipaka tujye muri Repubulika yaharanira demokarasi ya Kongo M23 imaze kwigarura igice kinini cya Kivu y'Amajyaruguru ibi birakomeza gutera impungenge ingabo za FARDC ingabo za leta ya Kongo bigakomeza no gutera impungenge ingabo za SADC zoherejwe mu butumwa bwo kugarura amahoro kuko buri SADC uko iteye igihugu kinyamuryango iyo gitewe ngo nibindi biba bitewe ubwo biba bifite inshingano ya mbere yo guhita bijya gutabara ni muri urwo rwego izo ngabo ziriyo ikindi cya kabiri Bonisco nayo irimo iragenda ikomeza kuva muri Congo Burundu iri muri phase out program yo kuva muri Congo Burundu ingabo za leta ya Congo zifatanyije n'ingabo z'u Burundi n'indi mitwe yitwaje intwaro nabo barakuriyo bwabaga ngo bambure ibice M23 igaruriye cyane ko na kimwe mu bibatera ipfunwe no duce twigaruriwe na M23 twiganjemo amabuye y'agaciro kuvuga bati ni ngombwa kubira bice tubyigarura ariko M23 nayo ku rugamba ukurikije icyo ibyo bavuga abavugizi bayo n'abandi ba expert bari muri karakarere bavuga ko nayo ihagaze bwuma kuyitsinsura byananiranye igitero cya SADC ejo Joseph Ozuzwa ngo cyari injyana muntu ariko kuki kitabashije gutsinsura M23 biragoye ko kitsinsura ni igitero cyaje nyuma yuko Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaramaze gushimira abasirikare be babiri ikinshasa mu murwa mukuru abaha imidari ya bronze abashimira ko ngo bitwaye neza kuko bagerageje kwitanga bishoboka maze bahagarika kudeta yari iyobowe na Christian Maranga umwe w'umusirikare w'umukongomani yabahaye imidari rwose avuga ati mwarakoze cyane ni mwebwe mwatumye iriya kudeta idakunda iburizwamo mu kubashimira cyane ni itangazo nabonye ryashyizwe ku mbuga nkoranyambaga cyane urubuga rwa X na General Major Christian Ekengo ngo nivugira igisirikare cya FARDC cya Congo mu kutanga iyo midari impamvu nari mbihereyeho ahangaha niho Tshisekedi yahise aritsira aravuga ati ariko ubundi SADC yamfashije muri 2012 na 2013 igakuraho M23 ni iki cyayinaniye ko Perezida Cyril Ramaphosa yongeye kubona indi manda muri Afrika y'Epfo kandi akaba ari wowe wanyijeje kakaboko ke rwose muri SADC kazongera kugira icyo kankorera akankiza u Rwanda na M23 uko nyine mbivuze none byagenze bite byatumye rero gusa diru ziba ziramaho hagati ntuzimbaza ariko nawe wazitekereza byatumye SADC yongera gufata icyemezo cyo gutera mu birindiro bya M23 icyo M23 yakoze ni nka imaze kwigarura Kivu y'Amajyaruguru yose ndetse n'uduce dukiya twa Kivu y'Amajyepfo ariko amaho yigaruriye yahise ishyiraho ikintu kimeze nka block ivuga ko itazongera kwataka cyangwa se gutera mu birindiro ibyo aribyo byose ahubwo iri gutunganya bya bice yafashe ndetse n'abaturage bari mu guno kuvuga ngo za sake za biriya bice abazi Kongo barabizi bino bice byose bitandukanye byo muri Kivu y'Amajyaruguru byigaruwe na M23 SADC rero mu gutera igitero cyasaga na ambush yarikoze kuri M23 yasanze M23 yiteguye nk'uko babivugaga M23 yishema abasirikare SADC ubwo yatangaje ko yapfishije abasirikare babiri abandi bagera muri 100 barakomereka icyakora amakuru M23 iramutse muri iki gitondo itangaza nuko ngo abapfuye bagera muri 12 bo ku ruhande rwa SADC ndetse ngo ni inkomere nyinshi nkuko babivuga rero bakavuga ko ari n'abandi bafashwe mategwa M23 rero politike ya Isa naho atari yo gusubira inyuma mu buryo umwe cyangwa ubundi ikomeje gukomeza kwigaragaza ku rubuga rw'urugamba nkuko babitangaza SADC nayo irashaka gukomeza imbaraga no kugaragaza ko itananiwe ariko ikigaragara cyo ukurikije ibitambuka ku bitangazamakuru bitandukanye n'imbuga nkoranyambaga nuko iyi SADC bisa noneho izambaraga navugaga zo muri 2013 ntabwo arizo zikigaragara imbere ya M23 erega burya n'ingabo zose ntizaje buriya ariko bari cyane na M23 nayo yaje izanye izindi ngamba niba ubwa mbere yaratsinzwe nayo hari ingamba yafashe byanze bikunze kuko icyo ishaka nuko
Kongo iyireka nayo ikibona abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda nabo bakibona nubwo bavuga urwo rurimi rw'ikinyarwanda ariko n'abakongomani baraharanira uburenganzira bwabo rero nabo ngo bibone mu gihugu cyabo niba rero ubwa mbere baratsinzwe bazi impamvu batsinzwe bazi n'imbaraga nke bagize icyo gihe ubu ngubu rero nabo bafashe ingamba yego ive niyo mpamvu rero M23 yagabweho igitero gikomeye ibasha kwirwanaho ingabo za SADC ni zayitsinsura mu birindiro byayo MONUSCO ejo twaze tubivuga iri muri gahunda yo kuva muri Congo ejo yasezeye Burundi Bukavu yego hariya muri Kivu y'Amajyaruguru nayo hasigaranye ibirindiro bikeya kuba SADC nayo iragaba igitero ariko ugasanga nubundi bira yakubiswe inshuro MONUSCO nayo yagerageje kugaba ibitero ifatanyije n'ingabo za leta iziha umusada uko akenshi yo ntiyajyaga kuri front birwane nayo kuba isa nka iri kwikurira makarenge ikagenda hari message bitanga ku gukomera kwa M23 ku buryo leta ya Congo izageraho kavuga iti ibyo mudusaba noneho mose tubibahe intambara turabona tutashobora kubatsinsura ibi bintu ngiye uko mbibona rero ndabona M23 izageraho ikicara ikaganira na leta ya Congo kuko nkuko ubivuze niba izo ngabo ziri M23 iriteguye nkuko nabikubwiye iriteguye kuko ubwa mbere nyine yaratsinzwe irarekura mu kugaruka rero ubwo yaragiye yiga kumushinga igiye kujyamo ukumeze irabizi igihugu irimo kurwanamo ni wabo ntiyigeze ikivamo ikirimo izuko giteye yego nizo ngabo za leta nibyo nazo zizi ni igihugu cyazo ariko umuntu uri kurwanira uburenganzira bwe watsinzwe bwa mbere akagaruka bwa kabiri azi cyarwanira azi n'icyo ashaka ukuntu mbibona rero mbona hari igihe Kongo izicara ikaganira n'uyu mutwe wa M23 kuko ntabwo uzasubira inyuma ikigaragara urabona MONUSCO irigendeye SADC nayo irimo gukubitwa inshuro kandi urumva hari ibihugu bimwe na bimwe bitanariyo ushobora gusanga rero uyu mutwe wa M23 uzicara ukaganira kandi ubwo bazagara kuko baraganiriye icyo nshaka kumenya noneho bazaganira bemera ibyo M23 bazabyemera none se nibatabyemera bizagenda gute ko hazahora intambara itarangira M23 nayo ko mbona yaje yarisize insenda urakoze cyane uravuze uti yaje yarisize insenda hari ahandi rero binsize insenda n'urubyiruko rwo muri Kenya abitaragira urubyiruko rwo muri Kenya tugiye muri Kenya iminota ya hari akantu ngiye kukubwira kuri SADC mo gatoya ka Congo koresha amasegonda kugira no abantu badukurikiye bajye bumva intambara zo muri Congo mu burasirazuba bwa Congo zisa naho zizirangiza ntabwo zizarangira nkuko mubitekereza ahubwo kurasana bizagumaho nimba Tshisekedi ashobora kuva zirangiza gute zirangiza ubwazo kandi Congo izaguma ari nk'urubuga rw'ubucuruzi nyemerere mbivuge open ndi kubera ko abahuza bose tumaze kubona haba ubuhuza bwa Kenya haba ubuhuza bwa Lorenzo murangora haba ubuhuza bwa EU bwa African Union bwose nta kintu buri gutanga kugeza ubu ngubu bisa naho inyungu zifitwe hariya muri Congo zifitwe n'abantu batandukanye kandi badashaka kuzirekura impamvu mvuga ko intambara ya Congo izirangiza Tshisekedi ava mu Bufaransa kuganira na Emmanuel Macron akazana izindi mvugo Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ushinjwa na Tshisekedi gufasha Buckingham 23 naho yajya mu Faransa akaza yiturije kwa kundi bisanzwe ariko akaba ati iki kibazo cyari ni batagikemura ngiye ntimuzabinshinje niko binameze igihari rero ni iki M23 yamaze gusa guca zone nkuko nayo yamaze kubikubwira SADC nayo ntishaka kurekura nyuma yaho Cyril Ramaphosa aboneye indi manda iracyahari iratera igaterwa ibintu biraho ngaho impamvu mubwira ko ikibazo cya Congo kizirangiza ni inyungu zicometse ahantu henshi cyane ari Congo ntago izigera yemera kuganira na M23 nayo ntiwamenya imbaraga ifite zituma itavahiri ahubwo ibintu bikomeza kuzurungutana gutyo bisa n'ahari izo mbaraga MONUSCO imaze imyaka isaga 20 icunga umutekano ntakigezeho nimba MONUSCO kuri biliyari twavugaga z'amafaranga yari yahawe nka budget ntakigezeho ubundi uzaza gukemura ikibazo arinde aircraft ingabo za Afrika y'Iburasirazuba zaraje zikoraho ziragenda ubu ni ibihugu bitandukanye biri kugenda byinjira nuko uvuga ngo uravuga zirangiza ibyo biganiro zagira icyo tubyuke twumve ngo tuzagira tubyuke yahagaze twumve aho utera undi Tshisekedi ari itongera gutera ashaka gufata ahandi ubwo M23 ntikomeza ngo igende igere ikinsha asa bigiraho byiturize
nubundi nibyo ashaka byongere byiyubure zizirangiza bitewe ahubwo zigeze ibi biganire byo gukomeza tuzenguruka isi biganira n'abategetsi batandukanye nge niko mbibona aho bigeze arakoze cyane Joseph iradukunda nari interuye ngira nti Joseph aravuze not Joseph Yvette aravuze ngo M23 isinda nibuka abandi bamaze iminsi ne barazisize zikakaye cyane urubyiruko rwo muri Kenya ngo bibumbiye mu bitwa ba Generation Z babihina ngo ni aba Gen Z Gen Z ibintu nk'ibyo kera kabaye ibyo basabaga perezida wa Kenya yabyemeye akarayutsa abantu nibiki basabaga ese abyemeye bimaze kugeza igihugu hehe urumva hari ha haje umushinga w'itegeko risaba yuko umusoro wazamurwa muri kiriya gihugu cya Kenya kugira ngo rero uwo musoro uzamurwe ngo byari gufasha Kenya kwishyura imyenda yibereyemo ibihugu n'ibindi bigo hanyuma rero hafatwa uwo mushinga w'iryo tegeko bakawigaho rikaba ryakemeza rero yuko intuza umusoro uzamuka abaturage rero babyumvise baravuga ati ntibishoboka umusoro ndetse no kuzamura ibigenerwa ubwo ni kimwe uvuze harimo ngo no gushaka ko ibigenerwa abayobozi bakuru nabyo bizamuka mu mafaranga urumva abaturage bo hasi nibo barimo kubipfiramo iyo misoro irimo irava muri abo baturage noneho bo ntacyo bari kubyungukiramo kubera ko babayobozi bo bagiye kuzamurirwa imishahara nyamara babaturage barimo gupfa nibo nubundi bafite uwo mushahara wo hasi kandi nubundi misoro irava muri iyo mishahara yabo cyangwa mu bikorwa byabo bitoya biciriritse abaturage rero barasara baravuga bati ntabwo ibi bishoboka abaturage biganjemo urubyiruko yego baravuga bati ntabwo bishoboka igihugu kirimo gupfa mwebwe mwibereyeho neza twebwe turimo turangirika nta hazaza dufite bajya mu mihanda ariko ndakubwiye ngo ahantu byageze urabona kwa kabiri bagiye mu nteko baratwika ibintu barabyangiza bari bateguye icyo bise ngo shutdown Kenya kuyizimya burundu bakoze amabara gusa haribo n'abapfuye kugeza ubu ngubu hamaze harabarwa abantu bagera kuri 23 bamaze gupfa mu gihugu icyo gihe habaye imyigaragambyo mu mijyi minini itandukanye harimo za Mombasa harimo za Nairobi n'indi myinshi igiye itandukanye urwo rubyiruko rero harashwemo abantu benshi muri iyo mijyi igiye itandukanye baragenda batwika muri mu nteko barahatwika bangiza n'ibindi bintu byinshi hanyuma ariko ku mugoroba Ruto yagaragaye ku mugoroba w'uwo munsi nyine Ruto yego William Ruto yagaragaye n'ubundi avuga yuko ikiguzi byasaba cyose kugira ngo kuko yavuze yuko hari n'abandi bantu babyihishe inyuma bivanze muri icyo kintu cy'imyigaragambyo bakangiza nyine ibintu by'igihugu bakangiza igihugu avuga yuko rero icyo byasaba cyose kigomba gukorwa kugira ngo iyo myigaragambyo ihagarara ariko ntiyabivugaga yerekana yuko ashaka kuganira n'urwo rubyiruko cyangwa yumva ibitekerezo byabo anabita yuko ari abakriminali abanyabyaha yego urakoze byanarakaje cyane urubyiruko aho urabona ejo yarashyize aremera yemera yuko iryo tegeko atazarisinya yemeza yuko barihagarika ariko urubyiruko n'ubu ngubu abo ba Gen Z ntago baranyurwa bababajwe n'izo mfu za bagenzi babo zabaye bababazwa n'uko ukuntu yabise abakriminali abanyabyaha urumva harimo n'amabandi baravuga bati ubu noneho ntago bikiri shutdown Kenya ubu noneho Ruto must go Ruto agomba kugenda niyo hashtag itangazo rya not itangazo mu ijambo yarageje ku gihugu kimwe mu byo yavuze no kura mushinga w'itegeko atazawusinya icyo cyo byabaye nke bituma baruhukamo gakiye nagira ngo ngaruke kuri Joseph
aba bigaragambya byari byavuzwe ko biganje mu rubyiruko no ku mashusho ne ko muyona nibyo koko rurano rubyiruko rwibwirije cyangwa se hari abandi banyapolitike babyihisha inyuma uze no kutugerera ku masomo birimo bitanga ku rubyiruko rwo mu bindi bihugu ku bayobozi bo mu bindi bihugu ubijyanye n'uburyo bagomba kwitwara no kwitwararika imbere y'urubyiruko rw'ubu ngubu ndavuga ku ngingo eshatu ugendeye ku buryo umushinga w'itegeko kuvugurura imisoro mu gihugu cya Kenya uteye wavuga ko ari urubyiruko rwibwirije kujya mu muhanda wagera ku ma speeches ijambo ry'abakomeye muri Kenya imbwirwaruhame z'abakomeye muri Kenya ugahita ubona ko harimo akaboko kabo kugira ngo imyigaragambyo igiye kwakira kigero ariko nanone bikanajyana n'ubukungu navuga gutameze neza ku isi muri rusange duhereye kuri uyu mushinga w'itegeko rivugurura imisoro muri Kenya ryavugaga ko byibuze umugati uri bwiyongereho 16% by'imisoro bakavuga ko pad cyangwa se utudukoresho tw'isuku tw'abakobwa byiyongeraho 3% ry'imisoro bakavuga ko imodoka buri mwaka iyongeraho 25% by'umusoro imodoka nshya yinjiye mu gihugu cyangwa se yaguzwe n'ahandi n'ibindi bijyanye n'ibiribwa nabyo byagomba kwiyongeraho umusoro ugendeye kuri uburyo umusoro wari umaze wagomba kuzamuka mu gihe iryo tegeko ryasinywa ubwabyo byatuma abaturage n'urubyiruko ruvuga ruti ese turagana hehe turi kubura akazi urubyiruko nibwo ruba rukeneye kubaka imiryango mishya nibo baba bakeneye donke kwiteza imbere kubaka kwiga n'imbaraga z'igihugu ndetse no kwishyura amashuri kwishyura amarojoma byose ukabona ko ari ubuzima bugiye kubahenda batazabyihanganira kandi n'ubundi babonaga busanzwe buri guhenda bakavuga bati none ihiyongera iki kiguzi cy'imisoro biraza kutugendekera gute nitubirebera nk'abanyakenya uwavuze ko bakunda gukurikirana cyane ibijyanye n'amategeko iwabo na politiki na politiki byatumye bajya mu muhanda kwigaragambya wajya kumbwirwa ruhame cyane ya former president Uhuru Kenyatta numvise ijambo yavuze yagejeje ku bene gihugu abazajwe impamvu y'imyigaragambyo aravuga ati burya kwigaragambya ni uburenganzira bw'abaturage b'igihugu urubyiruko nabo kwa bari kwigaragambya ni uburenganzira bwabo ahubwo abwira president William Ruto uri ku butegetsi ngo niyumve neza icyo abaturage basaba ngo kuko n'uburenganzira bwabo kwigaragambya ndetse n'uburenganzira bwo gusaba icyo bashaka kandi kigakorwa avuga ko inzego za leta ari itegeko kumva abaturage kandi abaturage batari itegeko yo kumva inzego za leta kuko ngo abaturage nibo bashyiraho leta ubwo kuvuga ibyo jambo byonyine nka Uhuru Kenyatta no wigikunzwe nka president wavuyeho nanone agikunzwe byahise bituma bitanga indi sore ivuga biti ese nta kaboko kabashaka guhirika ubutegetsi gashobora gupushinga rura rubyiruko rukajyaho urumva icyambere cyari uko waha ibiciro bigeze urubyiruko rwashoboraga kwijyana ariko wakumva imbwirwa ruhameza umuntu ukomeye nka Uhuru Kenyatta ugahita wumva ko harimo akaboko kandi n'ubundi yakanguriraga ashikamye abayobozi bari ku butegetsi bayobowe na William Ruto kumva bidasubirwaho ibyifuzo by'abaturage kandi bakabishyira mu bikorwa nanone wareba William Ruto ijambo nawe yari yavuze Yvette yaragarutseho rikoreshejwe navuga ko n'uburakari navuga ko ari bukoreshe burakire yego ngira ngo wabonye ko na ari bukoresha imbaraga z'ishuka bitabaje n'imbaraga za gisirikare imbaraga za gisirikare naha benshi muri bari abapfuye baguye kuburambere igihe polisi yarimo yihosha byasaga nkaho bitaraba violent cyane ariko byari bivuye kuri Britain hajemo n'igisirikare ikomeye y'urubyiruko bari bageze mu nteko ishinga amategeko batangiye gusenya ibintu ndetse hari n'igice kimwe batwitse hari n'igice cyagerageje kwinjira ku biro by'umukuru w'igihugu nibyo nayo ngiye icyo rero nico cyara nico kikwereka ko izo mbaraga atari zisanzwe kumubiriza urubyiruko kumva ko ujya muri presidence kujya gutera umukuru w'igihugu ngo umukure ku butegetsi kandi nta mbuno ufite ubwabyo urumva ko harimo izindi mbaraga z'inyuma none nkagendera ku gice cya gatatu kijyanye n'ubukungu bw'isi avuga neza budahagaze neza mu by'ukuri imisoro ishobora kuzamuka ariko mu kuzamuka nanone ugomba kumenya abaturage bawe se barakura hehe niki wabahaye cyatuma bigomwa nabo bakongera umusoro kugira ngo igihugu kizahuke kubera ko igihugu ni leta n'abaturage kandi bo bagomba kugikorera niba utabashije kureba rero kuri iryo zamuka ry'ibiciro ku rwego rw'isi ugahita wongeraho nawe ugende ku marangamutima yo kugira ngo igihugu kibe stronge urashaka kwica abandi bo hasi ubutumwa rero ku baturage burya biba byiza ko abaturage babakinga leta ariko leta nayo ikabakinga abaturage
icyo nshaka kuvuga ni iki nicyo nari nsoreje mvuga nti niba koko ubukungu bw'isi buri kugenda nabi ibiciro bikazamuka ntabwo leta yitigira abaturage victime ivuga iti none ubwo byakomeye mwongere mwigome mwongere mwigome ariko mu kwigomwa k'abaturage hakaba hatarimo kwigomwa kwa leta ubwo mvuga leta mvuga abayiyobora abayihagarariye ubwo rero hazajya habaho impande ebyiri ni urugero nagwa ni nk'ahandi essence ihenda ariko leta ikavuga iti reka dushyire maya ngaya for given time amezi abiri byibuze turebaho byerekera nimba byari kuzamuka 20% bizamuka byibuze 10%. Urabona harimo kwigomwa kwa bose ariko ntabwo uzabwira abaturage ngo nibigomwe kugira ngo twongere abadepite bagendaga muri Land Cruiser tubagurire Vewiti noneho Mercedes yenda sinzi uko zikurikirana mu guhenda ariko byibuze uragira urumva ko ari inganda zitandukanye zishobora gukora ubwoko bukomeye bw'imodoka. Umuturage nabona ko uri kuzamura ubuzima buhenze bw'abayobozi ariko ugashaka gukandanyiza abaturage bizarangira kumvikana bitabaye. Aba nshaka ko haba nifuza ko haba flexibility y'impande zose urubyiruko rwakigira muri Kenya ko kuburanira uburenganzira bwawe biremewe ariko no gucunga amagara yawe nabyo biremewe ahubwo leta nazo zikiga ko icyo ni ikindi cyo gucunga amagara yawe ni iki turanagana ku musozo ku kibazo cya nyuma mwese ngiye kubabaza uru rugero rw'ibera muri Kenya nkuko mubivuze nubundi nti nubwo president William Ruto yatangaje ko atazasinyura umushinga w'itegeko warubarakaje cyane ariko kandi hari n'indi mburo iraho ivuga ngo nahubwo turashaka kugenda ujyane n'uwo mushinga n'uyu munsi hateganyijwe yuko hari bube imyigaragambyo yuko rutagenda ntiyahagaze imyigaragambyo n'ubwo cyari ubwo ni kimwe mu byo yabahaye bashakaga ariko barashaka n'ikindi cyuko aba kubutegetse iki kintu iyi nkubiri nahoze mbona sina verifiye neza mu fact checking neza ndebe niba koko no muri Ghana nabaraga bavuga ngo next move ngo nigana ngo abagenzi baho nabo bagiye kwigaragambya sinzi niba ari byo ariko imyigaragambya isigaye iza muri isura yo kuzi violent kamari iminsi mike ariko igasiga ikoze ishyano niko navuga twarayibonye mu bihugu by'abarabu za Ethiopia za Tunisia no za Tunisia za Misiri turabibona mu bihugu by'abarabu byinshi yagiba ikarangira abayobozi bavuyeho hari ikintu kije utamenya aho giturutse iyi mobilisation ikorerwa urubyiruko ukajya kubona ukabona rwiyoshye mu muhanda hari isomo ikwiye guha abategetsi b'ibindi bihugu cyane cyane ibihugu byo muri aka karere ibihugu byo muri Afurika muri rusange kugira ngo koko barusheho gukora bakorera neza y'abaturage akadohere kuri Vete cyane bigomba kubasigira isomo kubera ko nk'uko bivugwa cyangwa uko biri ubwo buyobozi bushyirwaho n'abaturage noneho rero abaturage mu bigize abo baturage harimo urwo rubyiruko urubyiruko tuzi ko ari rwo mbaraga z'igihugu niba hari ibintu bashyizeho bibangamira nk'iyo misoro urumva bashakaga kuzamura urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu ni rwo rufite nyine imbaraga zo gukora zo gukorera igihugu niba bashyizeho iyo misoro rero irarusubiza hasi izo mbaraga zitsikamirwe babone yuko barimo gukorera nk'ikizi barimo gukorera n'ubundi ba bantu basanzwe bariho bo ubuzima bwabo bube mukangana tete mbari ko mvuga isomo rero kubayobozi nuko bagomba gukorera ababatoye kandi nk'ibi bintu nk'iyi kampeni barimo bakagerageza gushyira mu bikorwa ibintu basezeranyije abaturage kuko mu byo banashinja Ruto barimo kumushinja yuko ibyo basezeranyije yamamaza atabibahaye ariko gutandukira ufite amanota ngo amanota ufite amasegonda 20 yo kutubwira isomo ibi bintu bitanga ku bayobozi b'ibindi bihugu bya Afurika mu bijyanye n'imikoranire yabo n'urubyiruko si n'urubyiruko gusa cyangwa n'abaturage muri rusange cyane n'abaturage muri rusange isomo bikwiye gutanga ntarindi nuko abayobozi b'ibihugu bagomba kumva inshingano bafite mu gihugu cyabo uburyo busigaye bwonyine bwo kunaniza za leta ni uguca mu myigaragambyo bisa naho byahinduye indi sura kugira ngo ananizwe abategetsi bariho ariko nanone abategetsi bari kugendera mu kushaka kuboosting ibintu biri hejuru bakirengagiza urubyiruko ndetse n'abaturage muri rusange leta rero zirasabwa iki zirasabwa mbere yo kumva kwihaza
ijana ku ijana nkuko byahoze mbere ni babanze bagerageze bahaze abene gihugu kuko ibihugu bya Afrika abaturage benshi bamaze kumva agaciro bafite mu bihugu byabo nibyo bagenewe kongera kushaka kujya gushakira gukomera hanze udabishakiye mu gihugu cyawe ubwabyo nibyo bizateza ikibazo mwarabyumvise na speech z'abayobozi bamwe bavuga ati reka tubwire bari abakandamijwe dufatanye tubigenze gutya umuvuno rero nta wundi ni wo kubanza gutega amatwi abawe ukabakorera ibishoboka byose ku buryo nabo babibona mbere yuko wowe ujya kwereka ko ari wowe wihagije ndetse nabo muyoborana ubu ngubu igihugu ntago kicyubakiye gusa kubategetsi ahubwo kibakiye kubategetsi bakorera abaturage umuvuno numwe no gukorera abaturage mbere yuko ujya gushaka izindi imbaraga zo hanze banzunyire mu baturage bawe niba kumva ntuzaza kubakorompa ntago bizakunda urakoze cyane Joseph iradukunda ndagushimiye nange Elias kandi nawe Vete musabye Maria nange ndagushimiye reka nshimire nabandi mwese mwari mukurikiye ikiganiro Big 5 ku Muryango TV tubashimira uburyo mukomeje kudutera inkunga y'ibitekerezo kugira ngo turusheho kunoza ibiganiro tubagezaho yari Elias Nizeyimana mukomeze kunogerwa n'izindi gahunda twabateguriye mukomere cyane muraho neza n'umuhungu wanyu Nsabi nabibutsaga ko rero Paul Kagame nk'umukandida ku mwanya wa perezida twese rero nk'abitsamuye iko gipfunze tora ku nyenyeri eshatu kugira ngo witorere abadepite ba PL I have a dream to be a future leader education and opportunities are the key yes PL is my party the party that supports my ambitions and goals ubushomeri narabutsinze jyana na PL maze uteze imbere umuryango wawe utegereje iki jyana na PL hello muri PL ubuhanzi n'imyidagaduro mu ngeri zose bitaweho jyana na PL une femme a une valeur inestimable PL s'engage à promouvoir l'égalité et à soutenir les femmes. Oui, je suis avec PL. Diana na PL, urwego rw'ubuzima rukomeze kuzamuka. Numva nziga nkagera kuri PH. Diana na PL, ubuzima bufite ireme niyo ntego. Sport yagutunga kandi neza cyane. Gendana na PL, igerweho. Kuva PL yashingwa intego yayo yarigamije kubaka igihugu kandi muri iyi myaka 30 iyo ntego yayigezeho yego PL yatanze umusanzu haba mu nzego za politike n'iziterambere ukwishyira ukizana ubutabera iterambere rirambye niyo mahame ishyaka PL rigenderaho so kugira amahame gusa ahubwo n'ibyagezweho ni byinshi ariko rero imirimo irakomeje kandi PL iriteguye Diana PL tutari Paul Kagame n'abadepite ba PL iterambere ribinjyana Diana na PL iterambere ribinjyana tura abadepite ba PL kunyenyere eshatu muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langet, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 078-82-50-46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye, kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano y'inaji itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, nyarubuga mu kwenga agasembuye, tukabigezwaho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab.
byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwandamaye no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi? Niyo Travel ni igisubizo cyawe. Tukorohereza kubona amashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona visa kandi turi ku kigero cya 98% cy'ababona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Niyo Travel kandi korohereza kubona akazi ku migabane ya Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi. Ku bindi bisobanuro wadusanga muri Centenary House muri etage ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri nimero 0788 30 75 38. Urambe muri siporo itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet, tsindira amamiliyoni aka kanya. Wa Huye ntugira ikibazo cy'icumbi kuko Happiness Star Hotel yaragikemuye. Bagufitiye amacumbi arimo ibyumba byose kungana wifuza, sauna, massage utasanga handi muri uyu mujyi, bar na restaurant bigezweho, icyumba cy'inama n'ibindi. Akarusho nuko niba uri mu itsinda rinini bitagusaba kurara hirya no hino kuko Happiness Star Hotel ihagije ku macumbi. Happiness Star Hotel iherereye mu mujyi wa Huye ahazwi nko kwitaba, ukatira imbere ya mize cyangwa ukamanukira kurenge nuba wahageze. Hamagara kuri nimero 0780 80 89 99 cyangwa 0780 51 60 44. Ubabwire kuvuye ku muryango TV baguhe na discount. Bantu mufite chantier nini n'intoya y'imirimo y'ubwubatsi irimbanyije, Secos Limited bafite ibikoresho by'ubwubatsi byihariye kandi ku biciro byiza bibafasha gukomeza imirimo mwiturije. Muri ibi bikoresho harimo ibikwa by'ibyuma steel scaffolding cyangwa échafaudage métallique bibafasha kurangiza inyubako, bikihutisha akazi kuko bituma bakubakira bakora vuba kandi bikanabarinda impanuka udakoresheje ibiti cyangwa ngo uhendwe kandi rimwe na rimwe wangiza ibidukikije. Etanso mu Gifaransa, props mu Cyongereza cyangwa amastasiyo mu rurimi rwa Gifundi zikoreshwa mu gutega dare neza ndetse n'imirimo igakomeza bisanzwe mu gihe dare itaruma, aho kuyitegesha ibiti n'imbaho biguhenda ndetse bikangiza ibidukikije. Turayi rozange cyangwa udutimba zigufasha gufunga neza aho wagiye unyuze insinga n'amatiyo ngo hataziyasa, zikoreshwa cyane kandi mu kuzimenaho dare ahantu horoheje, kuzikoresha inkuta nto na plafond munsi ya za dare aho gypsum cyangwa ubundi buryo buba budashoboka cyangwa bugoye nko hanze no mu bwogero cyangwa ahandi hantu hose ubona hagira amazi. Trade depure galvanized chain link fence cyangwa inzitiro zikoreshwa ku bafite amatungo, inzuri cyangwa inkoko. Zikoreshwa kandi ku bashaka kubaka urugo nk'igipangu rw'igihe gito cyangwa uruzitiro rw'umurimbo ruteyeho indabo. Temend sound insulation wool, ubwoya burinda ubushyuhe n'amajwi. Izi yo zisakaranye n'amabati ubutandukanye n'urusaku rw'imvura cyangwa se ubushyuhe bwayo kuzuba. Kuzishyira muri partition za office bituma nta majwi ava muri imwe ajya mu yindi. Burinda kandi imbeba zigenda muri plafond kuko buriya bwoya burababana. Hose pipes, imipira y'amazi yo kuhiza, accessoires za precious zirimo amakudi, amate byose bya PVC by'ubwoko bwiza cyane. Babafitiye kandi ibikoresho bya waterproofing birinda imidite ku nkuta, kuri dare, muri piscine n'ahandi, n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi utasanga ahandi, ikindi ku bashaka kurangura baranakuranguza. Secos wayisanga ku muhanda wa itexirwa ku nyubako ziteganye neza n'umuhanda ukatujya ku Gisozi. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 0788 62 15 58. Abakiriya bavuye ku muryango bagabanyirizwa ibiciro byihariye.